Masaho kwa gacagira muri kije location yamaye ni hano ugize nguke gacha asa gacha Bite sister karoje gufungura sano si kwa gacagi ahanga ni kwa gacagi ngiye nguri kije location yamaye nahanga Gacagi. Agasore gahorosemo uko. Hey. Kangara no gutuka, kangara ni sharije. Naho ngaho urakabije. Uri umukozi we, ko mbona ari wowe uje gufungura. Umukozi wa gacagi. What? Get out of here, man. Nese ubundi ntabwo ndi kubisobanura. Arimo. Gacha. Gacha. Arimo he. Ako yanyihishe. Murikina kwisha nyasa ariko umukobwa. Umva dore gacaje aratuye. Tuye muri karakazo. Yaba karakazo kari hari. What? Kari? Eh. Karakazo se ko ndi bari tuware. Tuware. Nese nese umugabo ngana kuriya urabona yakirwa mu yihenzo. Aho ziba nabyo. Ko yambiye kaba mu nzu nziza se si. Sira ni mbi ko. Ni hano yewe muri kije mu foto ya mama. Umuntu wa gacaje. Kari akazo. Ari kitibabaje ndi. Kamuhamagare. Ubundi ari. Yagiye he? Ose namenya hana bagiye kwiba nasaba naragiye no kwiba sinamenye ariba cyadereye hana bagiye uko ko kanu kamhamaga ako teye neza kabisa ngaho ziba nabyumvira cyabye rero urakoze aruhanya nka hazamuka ari gutinda kwitaba gacha bete uri hase kunageze hano iwawe nka kubura masanze umuntu nimba ari umukozi wawe arambira ngo wagiye ku kazi ngo nta nubwo tuyaho ndi aho magaza kakanya ako se we nari kurinda kukubwira iby'iki ko njyewe na wanyoboye nari kurinda mvuga iby'iki kuguteguza nta kibazo ngiyewe nta kibazo rwose niyo utanze imana yamfa kuba nabonye wawe nzajya nza buri munsi buri munsi ibyo bibyububa songa tebuka none se ubwo wakubwiye mugiye kugenza gute nyine arambwiye ngo agiye kumara iminota itanu yesu ma uzuki iminota itanu ari nk'iminsi itanu abuka nkwereka ibintu byiza urabona nyine uriya umuvandimwe umuvandimwe mu maraso ni ukuvuga ngo mu buzima nanjye bwanjye napfa ero ntabwo natuma umushyitsi wiwaza ngo ubundi ngungu izuba ngo rimwice umukobwa mwiza nkaye ngo mwicishe izuba urumva nandi gukora amakosa nk'umuvandimwe ibyo nubwo nabo muri kari akazu akubura turakundana cyane ibintu byiwe ni nk'ibyanjye ahubwo hari agafilime yanga yasohoye ugize ngo tujye twirebera agafilime arajya kuza noneho nta nirungu ufite uyu ni amazi yo ku Uri kumbesha nawe neza yanga aracyabaho aragafilime yasize asobanuye kitwa kuci kucota kaganyira iyo filime ngeyo nyisubiyemo n'umuntu ubwo namutegereje igihe kingana gute irongo ritarishira ahubwo ubwo sinzagira umunwa kugeza rya What? Jesus is God! Wow! Hey, ako uzi ikintu mbonye cyagiye ndafunguye nyikubona. Mpita mbona nje nawe. Twakora ikintu cyitwa duo. Dura yizi uvuga ati ufashe ikipe nini ukayoza n'agakipe gato reba ukuntu ngana ukuntu nanjye ngana twihuje twakora ibintu birenze nk'ibiki twategereza umuntu agasanga ntarungu wagize umwana aho ngaho ari gufashamo ariko uzi ikintu kirenze how
kwishye yo bwo numuntu ukavuga se ni imana iguje nawe hanyuma reka nawe dikwibaza ni imana ikuzanye ukuri ganuri ya no muvandimwe n'abandi n'uvuga ari igihe cyageze tukandi dusangira ibintu byose ugize ngutyo kwasangira ibintu byose arambwira ngo umugore wanjye naza ujye umwitaho muri keya urayinda hano muri keya ucyamirage yarakubwira ngo umugore we naza ngo uzamwiteho shikara umwana mwiza nyine ni kubavana imitwe tubayeho ubwo urumva waza nta kuntu uri hanze nanjye kandi nakwitaho mu gihe adahari akureka ukaguma hanze agiye kunkoresha amakosa sinatuma umuntu mwiza nkawe aguma hanze irebaga yo ufite ibibazo ubaye igikara urumva kuguma hanze uhagaze ushobora kukwishyura ataye so nakumutera igisabo urumva ubundi igihe urazima papa yari afite seritifika yo kwita ku bagore ugize ngo nanjye iyo nageze ku kintu cyitwa umugore muhata keya yaba uwanjye yaba uw'abandi muhata keya bikamucanga ikintu kimwe kiba kibura ni kimwe gusa ni uko anyemerera nawe umubwiye ati ndakwemereye byaba birangiye wareba ibintu ukorera nakujyana muri edeni tukiberaho nk'abana bato abana batuzi ukuntu babayeho se baba babayeho binezererewe nta kibazo bafite nta kintu ngo wenda ngo nkagure cyangwa ngo nkoshira ajya ni sharijeri nkamushira wa n'indi yitwa gacaga soma ni kure kumumbaza kandi umuzi umunwa kugeza rya ubwiza bwawe nanjye buri guma bunye cyangwa ntabwo umuwe hafi nyine kukureba byonyine n'amagambo ari kubura niyo mpamvu ndi kubagirwa n'abantu arinze akuri mwiza umuvandimwe zikureba pe urakoze gukora aga surprise urakemera njya gukora aga surprise nk'inota nk'itatu itatu gusa gusa reka nkaze ngusabe ikintu utanga kushiduka wa nkunzi ugakabya urabona uza hano wazamutse wagenzi nyine ndakeka amaguru ashobora kuba ari gukurya amukoreka masaje ku maguru kugira ngo aze asange neza nta kibazo buriya masaje hari ikintu ikora ariko ushaka ufite keya ubundi njye ubundi twese ubu se musanze ntabwo ukunze nabigira mbaze guhura n'inkweto ntugire ikibazo rwose wari n'ubundi wundi si ubona njyewe n'igihe hari ikintu niyemeje niyemeje kutazigera mbona umugore ari kubabara ukazamuka ibaze kandi ubona waje n'amaguru nyine hano hirya nahazamutse n'amaguru ariko umubiri wawe umubiri wawe uroroshye wagira ni pome wajyana ni nk'avoka ndi gukanda nawe ari kukubaza njyewe umwandire nta kibazo nka mwose njye sinzi impamvu hano hantu aho ari gukurya kuko ahantu nakoze iraka muganga iba abaganga ujya bumva gakondo njye none ndi umuganga wasizwe amavuta n'imana njye ntabwo ndi gakondo njye ariko shaho urashimishije njye ndashaka wishime mukore wa mazirungu bishoboka pe nta kintu nagushinza na kimwe ahubwo ndabona nzagaruka none ari wowe nje kureba aho kanya none ufate na nimero zanjye ariko ukamwereke telefone mu kanya ibikuriro nibyo byiza utanagira n'umuntu uduhamagara akadutesha umutwe utari waruhuka umwihorera uhamagara wese ngenda mwihorera ubu nyine gahunda ni njye nawe urabona n'ubundi uriya aje banagaruka kumureba ejo uriya se ko nazanagaruka n'inzu nini njyewe ese ko kaba muri kariya wanyeretse aba muri kariya kazu nabonye ni ukubona abantu bagenda hari n'igihe ageze n'ibikobwa ariko nibanga ntuzabivuga akanshi inyuma ntuzabimubwire akanshi inyuma kandi dukundana ubwo mbese baba bagiye ku sinzi ikintu gusa bajya mu cyumba nkumva ibintu ngo urumva nkumva umukobwa ari kurira njye nari n'igihe nagize bari kurwara nkumva barasohotse mbaba bari gusenga arambwira ngo bari gusenga barayobye kabisa kandi njyewe burangiye none njyewe umukobwa wanjye mbere nkamukunda aba ari umwe ku ijana kandi uba bimbabaje niba nshya inyuma kandi yarambwiye ngo ni njye njyenyine kuri uyu mubumbe ni njye mukobwa njyenyine harya witwa mishu
bishubute nanganga yahangana sibyo my god ni nitwa papa rukundo papa toma gashabitwa neza apa ni ukura amaso kabana ya filme sinanyirebye ugize ngutse ako se bombwe nuranyibukije kutashyizeho televiziyo ngo turebe ya filme wabwiye Reka filme tuze kwireba nyuma kuko njyewe nigiye ngufitiye surprise nyinshi hari kandi ga surprise ngufitiye nyereke kuko nimba watsindira kuri filime kuko filime nateguye irarenze na nayo tuguye ndavuga ati umunsi umwe nzabona umukobwa mwiza azaza tuyireba nasumbwije ukuri hari iyindi surprise uri bumwe ari rutakuba uri kunkandira ifite kandi niyo nziza kandi iyo surprise matsiko umva nyine niri bunyemeze ese ushaka kureba iyo filime kuko filime dushaka twanarebera no mu cyumba ugize ngo ngagira umbwire ngambwire noneho kamwereke ndashaka uhumirize na banza wumve na kwibana kuri buze kubamo nimbuzi kuri bonye mu byorere kandeba ndagumureba ahubwo surprise kanyuma karibu nkumfime koko reka tujye kugura mu cyumba urumva ngende nakwekesho kuri riyo nimba wayishora ubwo se uzagira umwe kugeza rya uziko mu cyumba cyanjye mfite yo utonye twidufoto nyine dushushanyije mu mutima hariyo dufoto se turuta tuno two ndeba twido hariyo dufoto tw'inyamaswa impongo urumva Kratu nyamaswa ahubwo kamwereke video na gitari ndatangucurangira fidishukuri ntabwo ntitugende nyine mu cyumba mbikwereke ese sweetheart uzi ko umutima utera sibuka no kanya nyise sweetheart ndashagira kenya uri eva uri ngiranye nka badamu twigire ngire shamba nzagukumbura n'ukuri ah azahambura Hey, Mama, sinzi ngurutse igipangu cyose ndamubura. Kanangira mpamagare. Naje. Eba noneho nje ndi kapese. Urumva? Ibikisha mutwe. Ubu bise kuri bise. Mbere kuri bise. Sheri Mishu. Umva uretse gato ya minota mike. Amatelefoni. Aratuma umuntu akora ibintu neza. Minota mike se ariko nsaba ni iki noneho mwuko abyara ariko reka ntegerezeho gato ndebe kandi be nihanganye Thank you.